laba atekino laba atekino nebagenda bakwata Reuben wala ibulare akana nga takalengere bimeze bite mara ko wabuze wa kigabo nge ntago nabuze akoze reka tujye tuganira buriya akoze ibuka cyagiye wa munsi umujyana kaingia sasa unjyana ku isoko uvuga ko washumwere nkakugurira inuza nkakugurira kagacupa nkavuga ngo kanywe nurangiza nushaka banakongera uriya munsi rero niwo duheruka ntago twongeye guhura twaraburanye mara ntago twongeye guhura ngo mubwire ku by'umusaruro wavuye muri rya cupa rero icyo gihe nahise nikati iwanyu gato iwacu nahise nikati nyine narindimo ndakubwira njyewe uriya munsi ko tugende kugiza ikibazo uriya munsi naje guhita nikati wawe nsanga madamu wawe ari kugurumana ko ari kugurumana se gute nahise muzimya nyine mama yangu game over nyine umva njyewe nagiye iwawe kubera kagacupa nyine nahise mvuga ati n'ubundi ugiye kugenda unywera amayoga unywa amayoga agere no mu bihumbi mw'ijana noneho urangije mutavuga ati kubera umugore wawe yagurumanye ntangire kamuzima wamusutseho n'amazi n'umuriro kamubwire ufite umugore uryoshye ufite umugore wanjye aryoshye gute ahari tuzavugane nkuha amafaranga umume nkuhuwa hakurambye ibintu turi kuvuga uriseri akoze ntabwo uri kumva si byo ndi kukubwira ikasi wawe gato cyangwa madamu yagurumanye ndangije nanjye ujya kwenyegeza rero mitangira gute noneho ese ibyo nibyo twavuganye none se reka nkubaze ucagiye wari washomerewe njya kukugurira agacupa wumvaga kako gacupa arakubonye icupa risigaye rigura umugore wawe mfasha ntacyo ubuntu cy'ubu ngubu kikibaho rero kuzi yuko ibi bintu ari akumiro amani nakumiro kandi ngeze nyikataho ngo nyijyane ariko reka nkubwire umbwire se umbwire iki mwana uri umugabo nanjye nkaba uzi yuko twajya mu gipfunsi mwana Nagwa anakubia rupira kwa rupira neno dalo kafra rupira nataka rupira kwa zaidi na kwa rupira wako oye tufunyie mwaga genda jakoru yani gabanya mama yangu game over mwenye uwanja wake kaingia sasa game ishaisha mama yangu game over mwenye uwanja wake kaingia sasa game ishaisha hivi sasa soko huko nala roho wameisha
battery, please charge. No battery, please charge. Power off. Amasengesho kuita satani, urimo satani. Jina satani fitakuna satani wale Esa amasengesho. Sasa muri. Kwa jina la Yesu undebe y'umuntu. Amagambo yanjye nayo kuita satani. Ko urimo satani. Ntabwo ari gusa ahubwo hari imize nacyo tumenye indimeze. Oya. Imana ibaho. Yo kubesha wayo. Imana ibaho. Ibaho. Yesu yabayeho. Abaho. Muhammad yabayeho. Abaho. Assalamu alaikum wa alaikum matullah barakatuh. Niko hanyuma nkacyakubaza. Ujye kuri satani. Satani yari igiki imbere y'Imana. Nuso wateka amatwi. Reka amatwi kugira ngo nube satani. Reka mbwire satani. Reka mbwire nuza we. Reka mbwire ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power, ibaha imbaraga. Ariko satani Ese arabona satani uri mu imbere ni. ngumiki Arabona satani uri mu imbere. ari yera satani. Uri mu imbere ni. Imbesiri yaremwe imbere ariko giye. Kabiri gatanu, kabiri gatandatu, kabiri kane, kane gatatu. Aro, ugeze he? Mugatyata. Gakuburizanyo. Wabyihuse se? Jya kwihisha papa yabikuye yambunda ngo agiye kukwica. Sinzi ibyo sinzi amakimbirane mufitanye ngo agiye kukwica. Numvisha ari kuvuga ngo ibintu bya gisunzu ngo gisunzu niba yakoze iki bya sinabimenye ariko ngo agiye kukwica. Urabapono.